Reka nongere ngusuze rero nshuti mukunzi wacu, ndabizi udukurikiye uri mu mpande enye zitandukanye z'isi. Hari abatuye mu Rwanda, bari mu majyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba, burasirazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali. Rwose muri abantu b'agaciro. Nawe rero uri hanze y'igihugu, igihugu cyose waba urimo ukaba ukurikira ibiganiro byacu, hareka mwifuriza kugubwa neza, mwifuriza gukomeza kugira impera nziza z'umwaka ndetse no kuzagira intangiriro nziza z'uramwaka. Uyu mwaka wa 2025 tugiye gutangira uzakubera icyo n'ihirwe muri byose, Uwiteka azaguhire mu mirimo yawe yose. Rero tuje kubabwira uko ubukoroni bwatumye bamwe rero mu banyarwanda baba bene igihugu ba DRC, Uganda ndetse n'ahandi nka Tanzania ndetse n'u Burundi. Nibyo tugiye kuza tubabwira rero, kandi subscribe utarayikora, tugaruke tubana muri iki kiganiro. Kugeza n'uyu munsi rero hari abaturage bo mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda bashinzwe rero guturuka mu Rwanda bakajya gusagarira ibyo bihugu, nyamara ibyo byose bikaba bifite aho bihurira n'amateka. Reka duherere mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na kane tugeze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na gatanu. Inama rero yiswe inama ya Berlin Conference yatumijwe rero n'ibihugu by'i Burayi hagamijwe rero kugabana umugabane Afurika. Icyo gihe rero ibihugu bya Afurika byagabanyijwe nta n'umwe mu banyafurika ubigizemo uruhare. U Rwanda ni kimwe rero, kimwe n'ibindi bihugu byinshi rwahawe imipaka mishya. Ibice rero by'ubwami bw'u Rwanda bw'icyo gihe bwaragabanyijwe, bimwe bihabwa Kongo, Uganda ndetse n'u Burundi. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi, ingaruka rero z'icyo kibazo ziracyagaragara, aho abaturage rero bo mu turere twegeranye n'u Rwanda bafite imizi n'umuco n'amateka by'u Rwanda, ndetse bahuraga n'ibibazo byinshi birimo kwitwa abanyarwanda no gushinzwa gukorana n'u Rwanda ku mpamvu mbi, cyane cyane rero muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Uganda. Mbere rero yuko abazungu bagera muri hano muri Afurika, ubwami bw'u Rwanda bwari bufite imbibi nini cyane rwose zikwira ku karere k'ibiyaga bigari. Ubutegetsi rero bw'ubwami bw'u Rwanda bwari bukomeye kandi bwari bwaratandukanyijwe u Rwanda n'ibindi bihugu rero byo mu karere. I Burayi rero ibihugu nk'Ubudage, Ubwongereza n'Ububirigi byafashe umwanzuro rero wo kugabana u Rwanda n'ibihugu by'ibituranyi. Igihugu rero cy'u Rwanda cyaje gushyirwa mu maboko y'Ubudage, ariko imbibi zarwo zaragabanyijwe. Uduce rero tumwe two mu burengerazuba twagiye muri DRC, Zaire, mbese yitwaga Zaire mbere, ntago yari Kongo Kinshasa ahubwo yari Zaire. Uduce rero two mu majyaruguru y'u Rwanda two tujya muri Uganda, naho Burundi bwo bwabaye igihugu cyigenga gitandukana bidasubirwaho n'ubwami bw'u Rwanda. Abaturage rero baturiye imipaka baje gusanga basigaye mu bihugu bishya bitandukanye n'u Rwanda. Nubwo rero basangaga bafite umuco, ururimi n'amateka ashingiye ku Rwanda, abaturage bari bafite imizi mu bwoko bw'Abanyarwanda. Ubudage rero nibwo bwa mbere bwakolonizaga u Rwanda kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo icyenda na kane kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na gatandatu, mu gihe rero cy'intambara ya mbere y'isi. Icyo gihe abaturanyi b'u Rwanda mu burengerazuba, ubwo hari muri Kongo ndetse n'amajyaruguru y'u Rwanda, hakaba mu Bugande cyangwa se Uganda, bagiye rero bashyirwa mu maboko y'abandi bayobozi b'abakoroni. Nyuma rero y'intambara ya mbere y'isi yose, Ububirigi rero bwahawe u Rwanda n'u Burundi ndetse na Kongo nayo ikomeza kuyoborwa n'Ababiligi. Ibi rero byagize ingaruka zikomeye ku baturage bari batuye ku mpande z'u Rwanda. Uko rero ibihe byagiye biha ibindi, abenegihugu bo mu bihugu by'ibituranyi abafite inkomoko rero mu Rwanda bakomeje
gutura mu bihugu byabo rero nk'uko bari basanzwe bahatuye. Ni ukuvuga ngo hamwe bari batuye n'ubundi bakomeje gutura, ariko rero ibihe bimwe na bimwe byagiye biba bibi cyane kuri bo. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru bahuye n'ibibazo rero by'ubuhunzi no kwicwa rero bagashinzwa kuba abanyarwanda, nubwo rero bagiye bahatura kuva kera akaba ari inaho bakomoka. Mu myaka rero ya vuba aha ikibazo cy'umutwe wa M23 cyangwa se M23 wagiye rero uvugwa cyane ushinzwa ko ari abanyarwanda, mu gihe bamwe mu barwanyi bawo ari abenegihugu ba Kongo ahubwo bafite inkomoko mu duce twa Kivu, bashobora rero kuba bafite imizi mu Rwanda ishingiye rero ku mateka maremare y'ubukoroni twavuze haruguru. Uduce twa Bunyoro na Toro dufite rero abaturage benshi bafite imizi mu Rwanda. Hari n'abavuga ko bahuye n'ingaruka rero kubera kutizerwa no gushinjwa rero kuba ari abanyarwanda. Reka turebe rero muri rusange abaturage ba Uganda bafite inkomoko mu Rwanda bivugwa ko ari bo benshi cyane ugereranyije n'abanyekongo bafite inkomoko mu Rwanda. Uburundi rero bwagize amateka yihariye yuko rero twabaye igihugu gitandukanye n'u Rwanda nyuma y'iriya nama yari yabaye twavuze haruguru yo kugabana ibihugu. Uburundi rero n'u Rwanda byigeze kubaho biyoborwa hamwe n'Ababiligi mu kiswe Rwanda Urundi. Aya mateka rero yakomeje kuba intandaro y'amakimbirane abanyarwanda n'abafite inkomoko mu Rwanda bakomeza rero kwibasirwa bashinzwa kugira uruhare rwa politiki cyangwa se kubangamira ibihugu by'ibituranyi bifatanyije n'u Rwanda, nubwo rero mu by'ukuri ari abenegihugu babyo. Abaturage b'inkomoko nyarwanda bakomeje rero kwitirirwa u Rwanda bakabuzwa uburenganzira mu bihugu batuyemo, ari nabyo rero bifite aho bihuriye n'umutekano muke mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda, cyane cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari naho rero abantu bagiye bicwa bashinzwa kuba abanyarwanda ku mpamvu rero za politiki, cyane cyane muri DRC. Perezida Paul Kagame rero ubwo yasobanuraga ku kibazo cy'ibirego by'uko u Rwanda rufite abasirikari muri Kongo, yagarutse rero ku kuba hari ubwoko bw'abanyarwanda cyangwa se abavuga ikinyarwanda bwakwirakwijwe mu bihugu bihana imbibi, kandi rero ko bifite inkomoko mu mateka y'imipaka yacagaguwe n'ibihugu by'abakoloni. Rero amateka y'imipaka y'u Rwanda yasize abantu benshi bafite imizi mu Rwanda, ariko rero ari nabo mu bindi bihugu. Ibi rero bigenda bitera ibibazo bitandukanye cyane cyane muri Kongo na Uganda, aho akenshi rero abaturage bagiye bafatwa nabi kubera rero inkomoko yabo, nk'uko tubikesha inyandiko zigiye zitandukanye zivuga ku mateka y'akarere k'ibiyaga bigari. Nguko rero nahangaha rero muzajya mwumva ziriya ntambara zigenda zituruka, ugasanga Kongo yacyamiranye n'u Rwanda. Hari igihe u Rwanda usanga rushaka kurengera nyine aba bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bagiye muri Kongo. Mbese naho ngaho bigenda bituruka, ariko igihugu cy'u Rwanda cyari igihugu kinini cyane, bagenda bakigabanya rero muri ubwo buryo. Abantu babyibazaga rero bakibaza, hari inkuru twigeze dukora ivuga ku bantu bitwa abanyarwanda batuye muri Uganda. Hari agace ugeramo ukavuga ngo ugeze mu banyarwanda. Aba banyarwanda rero niko karitsiye yitwa, ni nk'uko wasanga uvuga ngo ngiye Kimironko, ngiye Ihuye, wenda uri Ihuye ukavuga ngo ngiye Itumba, ngiye Nyamirambo. Ni ukuvuga ngo nuko nayo iyo karitsiye yitwa abaturage batuye n'abantu b'inyamirambo, ni abantu bitwa abanyarwanda. Naho yigeze habamo ikibazo mu minsi ishize, ubwo hari umuyobozi ashaka kwita abavandimwe kugira ngo atazajya akomeza kubitiranya n'abanyarwanda baturuka mu gihugu cy'u Rwanda. Nuko rero byagiye bigenda. Hari abantu baba batazi aya mateka. Muri TV nk'ibisanzwe tuba tugira ngo tubagezeho amateka agiye atandukanye, twicare twiyiziye amateka arebana n'igihugu cyacu. Rero
mwibutse ko ushobora kuba wakoresha flyer imeze neza ukabamaza mu buryo bw'amajwi uciye kuri CIW cyangwa se ukabasanga kuri channel yabo yitwa Amenya Byose, bashaka kuba bagufasha cyane rwose. Ni iby'agaciro rero kubagana. Natwe ushobora kutugana tukakugezaho serivisi zitandukanye, harimo gufotora, gukora filime, mbese gushutinga filime ndetse no kuzeditinga. Twamamaza rero tucishije mu majwi cyangwa se ku biganiro bya YouTube. Ibyo byose rero turahari ngo tugufashe. Twakira impano zitandukanye hano kuri Mura TV, nk'uko mugiye kujya mubona mu minsi iri imbere turayadushyiraho ibiganiro biri live, turi kuganira n'abantu bafite impano zitandukanye, dusura abantu tubaganirize, bazabahereze experience y'ubuzima bayemo kugira ngo nawe mubashe kuba mwabyigiraho byinshi. Rero ni Mura TV mwari mukurikiye, njye mumvaga nk'ibisanzwe n'igifite Mura. Ndabakunda cyane, amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao.